Ahagana mu mwaka wa 2004 nibwo guca amashashi akozwe muri plastike byatangiye kuvugwa mu Rwanda. Iyi gahunda yashyizwemo imbaraga mu mwaka wa 2008 aho noneho byashyiriwe mu itegeko n'abayakoresha mu buryo butemewe n'amategeko bakagenerwa ibihano. U Rwanda rubarubaye igihugu cya mbere muri Afurika giciye ku mugaragaro ikoreshwa ry'amashashi. Ikigo cy'igihugu gishinzwe kurengera ibidukikije mu Rwanda REMA kivuga ko nyuma y'imyaka 13 guca amashashi kuri ubu biri ku rwego iki kigo cyishimira. Remy Norbert Duhuze ni umukozi mu ishami rishinzwe kubahiriza amategeko no kugenzura iyangirika ry'ibidukikije muri REMA. Icyambere bamaze kumva ko ikore amasashe ari mabi ku bidukikije, ndetse ikindi wenda kinadushimisha cyane nuko bagenda bitabira gushaka ibisimbura amasashe. Ugasanga ugiye guhaha wenda yitwaje agafuka, yitwaje agakapu, alimentation, amaduka amenshi amaze kubona ibyo ibisimbura amasashe, cyane cyane bikoze mu mpapuro cyangwa se bikoze mu bitambaro. Nubwo REMA ivuga iba ariko hirya no hino mu masoko no mu maguriro rusange haracyari abagikoresha amashashi bigaragara ko yaciwe. Abayakoresha bagerageza kubihisha kuko bazi neza ko baramutse bafashwe bahanwa. Aba bavuga ko babiterwa nuko ibisimbura amashashi yaciwe bihenze ku isoko. Bisobanura ko amashashi ataracika burundu. Uguze kuri detail ishashi igura 50, tuvuge wenda upfunyikiye nk'abakiriya 20 ku munsi, usohora amafaranga inote y'igihumbi y'amashashi utaguze ku ipaki. Ngo haraho rero bisaba ko abantu banakoresha yandasanzwe. Kereka ko basigaye bayafata ariko ntago tukiyakoresha kubera ko basigaye bayafata. Ipaki igura 5 kandi yandasanzwe ipaki yaraguraga igihumbi. Bisa nta n'ubona nka muri bagenzi banyu bisombe bayakoresha ari yasanzwe yaciwe. Oya naho namwe bayakoresha. Bababwiye ko tutayakoresha babahana. Iyo tuyakoresheje bakadufata baducumbi 50. Ikigo cy'igihugu gishinzwe kurengera ibidukikije cyemera ko hakiri amashashi atemewe akigaragara ku isoko. REMA isobanura ibi nk'ibifite intandaro kuko hari ibihugu byinshi ku isi by'umwihariko ibyo mu karere bitaragaragaza ubushake bwo guca amashashi afatwa nk'abangamira ibidukikije. Cyakora ngo hari icyizere. Remy Norbert Duhuze nanone hari bimwe byamaze gushyiraho amategeko wenda kuyashyira mu bikorwa bikaba bikibagora. Hari ibindi birimo kwiga uburyo byashyiraho amategeko, ndetse no mu karere kacu turimo ka East Africa batangiye ibihugu bimwe byatangiye gushakisha uburyo byashyiraho ayo mategeko, hamwe banayashyizeho wenda bikabagora nabo kuyashyira mu bikorwa. Ndetse na Africa, East Africa nk'umuryango nayo yatangiye kwiga uburyo noneho yacibwa amasashe yacibwa mu rwego rw'amategeko noneho binyuze muri East African Community. So iyo gahunda yaratangiye, tumva yuko tugize amahirwe ibihugu bikayemeranyaho noneho itegeko rigasohoka byadufasha cyane. Muri rusange cyitwa ishashi cyose ikoze muri plastike yaraciwe mu Rwanda, ariko ikigo gishinzwe kurengera ibidukikije kivuga ko umuntu wese ugaragaje ko amashashi apfunyikamo nta kindi kiraboneka cyayasimbura yemererwa gukoresha amashashi, ariko nabwo agakorerwa ubugenzuzi bukomeye. Uwafashwe akoresha amashashi mu buryo butemewe n'amategeko ahabwa ibihano byiganjemo amande y'amafaranga hakurikijwe uburyo acuruzamo ayo mashashi. Tito Dusabirema, Royal TV.